Ko nabaye impunzi. Ubwo navanwaga mu bandi najyanywe ku kabindi, mbona bibaye ibindi, ntibemeraga ibibindi byabo byari ibindi kuko ntaziraga abandi. Bigejeje nk'ejo bundi ndindiriye ikindi, ubwo bambera ukundi ndamukana urubanza, babanza kubaza abanzi ibibazo bimbana imanza, mbanza kubaza impamvu bambaza amahomvu, kandi no mu wo mvuka bavukijwe kubaho nta n'umwe uri mu mva. Amateka si amatiku, ahubwo ni amatwara adutwara mu butware, akatwibutsa intwari, ibigwari n'ibigoryi, abajura n'injajwa, abahanzi n'inyanzi, ibirumbo n'ibishagasha, ibishubaziko n'inshinzi, ibisambo n'ibisuma, beza n'ababwenge n'ubwiza, uburanga n'ubwuzu, ubwiza n'uburere. Atwibutsa amatage tugatekereza kera, dukera itabaro, dutabara tudatinya, twitanze tutagaruka, nyuma dutaha iwacu. Ntitwasanga abacu kuko bishwe n'ibicucu, uretse no kubica bibicira imicuko. Amateka aba meza iyo avuganywe ubwuzu, batayazanyemo ubwoba, bayavanamo ubwiza, akagera ku buzukuruza yarahindutse ubukuna kubera kuyakunda, bikundiriza abandi, bandarika ababo, bigira abashabizi, bikorera ibizira, bazinzika ibyiza, ba nyirandabizi. Hari ku mugoroba twiriwe mu nama, nicaranye n'abandi dushoje ibiganiro, numva ishyano ry'icyombo ribomborekanye ubukana, rimera nk'irinkanze, nzi ko ari jye bashaka, bahamagara majoro Ruzindana arababwira ati turangije inama, niba mumushaka muze mumujyane. Twari twegeranye, maze ahita anyongorera ati barakujyanye bariya ndabazi ntibazakuraza. Nihorere mutware, nanjye burya ndabazi, nzababera ikibazo kandi mbarusha Imana. Nterega nashize ubwoba, nibanshakaho ikindi cyangwa ka munani bazakibona mba nkuroga. Nkigeraho ku kabindi nshorewe na Kalisi, ubwo yari suriye tonuriya mwana w'ibushi, ampereza kapiteni umwe witwa Mutiganda, mbembereza ambwira ko azambaza bukeye, anyemeza ko ndi imfungwa. Niko ntawe mfitiye ideni ndetse ntagira n'idini, narwaniye idembe nkaba ndindirijwe indembo, ntimwaba mundenganya. Yambwiye ko nta mpamvu yo kundamba indembo mvugira ku irembo. Iryo joro ryarakeye, yicara ku gicumbi yiyambaza Rushati ati hamagara umufungwa mbimubaza imvo n'imvano. Angandaguza amagambo asanga mvuga imbwa amazina, ntiyankubita indembo ndinda ndenze umunsi dusingira uwundi. Ndindiriye isaha ngo hashire iryo sahinda, yambuzeho icyaha uruko yampa icyapa kinyemerera itaha, kuko ayo mahano yose yo kungira umufungwa yari yaturutse ibukuru. Mu bikorwa n'abantu hari ibitagira umumaro, bikatumarira umwanya no kutumarira abana, uhereye ku bihanze n'ibiraha hanze. Inzangano n'imanza bibyara inzika n'inzigo, abanyangeso nziza ntibabive mu nzara. Izi ntambara bashoza ntizigira ubushishozi, uhereye ku mabomba, amamodoka y'intambara, amadege y'intambara, amato y'intambara, imbunda n'amasasu, ubwenge bwo ku rugamba, amacenga ya politiki, byose babikoresha mu kurenganya abandi. Bifite umuvuduko mwinshi, ntibigira impuhwe na gake, ntibiranganwa imbabazi, ntibigira n'ubwenge, bivuyanga abantu bacu, bigacucuma imicuko, bisenya imirwi isukuye igasigara ari umusaka, bakivuga ubutwari dusigaye mu matongo. Nuko aho ku kabindi ibyaho byo ni ibindi, bambuzeho icyaha bananirwa kunyaha, babura uko bangenza kuko ari nta bugenge ntagiriraga ubwenge. Batunganya uburozi babwira uriya mwana ngo ngubu bufate neza, najya kurya ibirayi uzongeremo ibirungo, nta mpamvu yo kumubika, dore ni umunyabwenge yanga ububwa dushoreye. Kubera ubuziranenge n'ubwiza nahawe, nabarahiye mbabwira nti nta ntumbi yanjye muzabona ku kabindi, ndi ingabo y'Imana sinanigwa n'ibigwari. Ubu hashize icyumweru uburozi bwanze gukora, banyorana n'inkwi banyuza ku gishushu, nshushubikanwa nshonje, banshingira ikami ngo nihashira iminsi bazankingure Nyungwe. Batindi barihenda, babonye bitabahira, bohereza Burabyo uriya ubarusha urwango. Ibihe bye nanjye byose yangerageje byanga, uburozi yangaburiye bwose bwaramenetse, imyobo yancukuriye yayishyiragamo abandi, none ari Bugande nanjye ndi Bugande, sinzi n'ikimugenza mwene bagira igomo, uwo iwabo bagira urugomo. Ntibamugira inama yo kwegera abandi ngo areke nabo barambe mu bana b'Abanyarwanda. Hakorwa ibyaha byinshi bituruka ku gukubagana, ibindi ku kwikunda, ukutamenya n'umurengo, ubujiji n'ubutindi, ubugoryi n'urwango, bituma abantu b'ubu bakora ibyaha byinshi. Aho basabye imbabazi bareke kumena amaraso, bihane babikunze, nta kabuza mbambaroga twabagirira imbabazi. Ariko iyo wibeshye ukigira rutagondwa, ugata ubugwaneza, ukigira nkuba zesa, ukanga inama zanjye, igihe kigiye kuza wisange mu kayubi, uyoberwe uko isi gusize, usigarure icyaha wizihiwe n'icyasha cy'icyangira iteka. Uko navuye ikami mba nkuroga byaba rusara, bibambuye nambutse, imbogamizi zirambisa, ibugande barambika. Aho mu mahanga yo mu Bugande mpaba ndi impunzi y'impungenge, ntawe umpuguza ubwenegihugu, no mu bahungu bose bahari ubanza nta n'umwe uburara. Barakubara bakiririza, bagashakisha icyabatunga, bakanatunga abana babo, bakabasunikira mu mashuri, bamwe bakiga bakaminuza, ibyabananiye bakabibasha, bakishimira ubwo bubasha babashishwa inyuma y'u Rwanda. Erega abahungu mumugure, namwe bakobwa bakowe, nimunkomeze menye icyo nazize gituma ntandukanywa n'u Rwanda, n'amaherera ameze imahanga, ngahora mpanganye n'ibihanda bihimbazwa no kuduhinda, twarabiherekeje bigataha dutamitse imiheto tuhata ubuzima, twabisohoza bikaduhinda. Habe ngo bitume tuvuga imyato, tugatorongera tugatoroka, abato ntibamenye ubwo butwari bwo guta u Rwanda utarwondoye. Nazize ikise bagabo ba mama, kw'imyaka ibaye myinshi nzira kunenga ibirimo inenge, ngira ngo wenda turinegura, ntitujye imunanu ngo twiyanike, dutekereze intwari zacu zarurasaniye zidasubira, bugasanzura zirusezeye, zirudusigira dufite isumbwe ryo kuzarusigira isano n'isuku, ngo rudasumbwa mu masabukuru twarubereye ibikomangoma. Nazize ko natangaga inama zo gukosora amakosa amwe gusa, ngo ubutegetsi butekereze bwe gutoteza abarutuye, abatwara ingabo n'ababatwaza bajye baturana nta mwaga, abaturage ntibatangwe n'amateka y'inkomoko, abakomeye ntibikakaze, abakobwa ntibabe inshinzi, abamugaye bazira indwano bahabwa indwaza n'imbago nziza, naho banziza bazi byinshi bumva inama baryunamure. Nivugira gutuntu nk'utwo two kuvugurura umuco wacitse n'ubucabiranya nabwo bucike, aho guhuza inama twese nk'igihe duhurira ku rugamba, bimbera icyaha mba mu bacyahwa, nca mu micyamu njya mu bakeba, n'uyu munsi ntawe unkeneye. Imbuto yo kwangana narayanze, n'ubu nzindutse ngize inama, mba nshaka ineza muri rubanda. Ababandanya batuburabuza bazagera aho bazibukire, kuko tutenda kuzibukira. Aho mperukira iyo nacuriwe, ngo umuco mwiza ubu waraciwe, no mu miharuro isuku ica ibintu, ngo amagorofa ni urujeje, iyo mu bakire baraminuje, naho mu bakene baraburara. Aho mperukira abanyarwanda bari buzuwemo agahinda ko kubura ababo bishwe urubozo, ubu ngo buzuwe n'ubwoba bwo kubaho babohewe mu mategeko atabategekera ibibatunga, abatunguza kwesa imihigo, ngo ababakuriye babone byose, bagiseseka basuherewe mu busumbane bubasumba. Imitima ntikiba mu gituza, iterabwoba ryarayibyize, ubu ngo iterera mu kirenge, uwikanze ko yakorwaho ahita ahunga atazi yajya, byibura ngo arenze umunsi. Ibyago mwagize abanyarwanda, utaravutse ntazabyumva. Ahandi abantu babaho neza, baranezerwa bakisanga, bakavuga ndetse bisanzuye, batavogera ubuzima bw'undi. Reka ndekere aho, tuzongera ejo. Aya mateka mfitiye gihamya ko abagituye bari mu bwoba, aho ntazabata mu rwobo, wabakiza iterabwoba, iterambere rigasagamba, abahunze babireba bagahunguka nta gihunga.